Yes, tutangiye tubasuhuza, inshuti bakadasohoka ba IMVD. Uyu munsi nanone turagarutse kubahereza ya nkuru benshi mwakunze, ya nkuru abantu babonye bagatangara, bakavuga bati: "Inka ni gute ishobora kubyara kandi ikabyara abana babiri mu buryo budasanzwe?" So rero uyu munsi mu karere ka Gatsibo inkuru yakomeje kuba kimomo, ndetse yateje ururondogoro. Baravuga bati: "Ba bana noneho bakuze, ikigaragara barimo baragenda bazana ubuzima." Bakavuga bati: "Se amaherezo ni ayahe? Ese koko aba bana bazakura babeho, bazaba abantu bazima, bazaba abantu bafite imitekerereze mizima nk'uko abantu muri rusange basanzwe bameze?" Abantu baravuga bati: "Ibi ni agatangaza," kugeza ubwo wa muturage nyiri iyi nka rwose abantu bari kujyayo bagateza akavuyo, bavuga bati: "Turashaka kureba abo bana, turashaka kureba abo bana babyawe n'inka." Nk'uko mubibona aho ku mafoto, ku mashusho bigaragara, abo bana bameze neza, barimo baragenda bitabwaho, ndetse bari kwitabwaho n'abaganga, ndetse n'uwo nyiri iyo nka yagerageje kubaba hafi. So rero ndagira ngo mbamenyeshe ko iyi nkuru natwe twongeye gusubira kuri terrain kugira ngo twimenyere ibintu nyirizina, ariko ikitarimo kutworohera neza ni uburyo twafata amashusho ngo tubabereke neza 100%. So rero ndagira ngo nkubwire ko wowe uba wumva ko ibi bintu bidashoboka, ni ibintu bibaho, ni hano mu Rwanda, ntabwo ari ahantu kure, mu karere ka Gatsibo. Buri wese yabasha no gufata imodoka akajyayo akanabasura. Rega ubu muri iyi minsi hagiye kuba inzira y'ubukerarugendo ku bantu benshi, bagiye kujya bagerayo basure abo bana, basure iyo nka, nubwo yabashije kugira ikibazo nyine itameze neza mu buryo busanzwe buri normal. Abaganga cyangwa se abaveterineri bavuga ko nayo yaje kugira ihungabana mu buryo budasanzwe. So rero bivuga ko nawe udukurikiye umunsi ku munsi, ndagira ngo nkwibutse ko ubanza gukora subscribe, share ndetse na comment, kugira ngo inkuru tubagezaho umunsi ku munsi ujye uzibona mu ba mbere. Nicyo kintu twabasha kukwisabira wowe ugeze kuri uyu munota udukurikiye. So rero ndagira ngo nkubwire ko nahamagaye umuturage umwe wo mu karere ka Gatsibo, aho ngaho hafi neza y'aho iyo nka iherereye, ambwira amakuru agira ati: "Njyewe ndahaturiye, ndi umuturage waho, mbana n'abavandimwe, ndetse n'uwo muntu nyiri iyo nka yaje kwibaruka ndetse ikanabyara." Benshi niko babivuga, kubyara cyangwa kwibaruka, ibyo bishobora gukoreshwa ku muntu cyangwa ku nyamaswa nk'inka. Kubyara byo ni ibintu bisanzwe ku nka. So bavuga ko abantu barimo kuza ari benshi, bateza akavuyo mu buryo budasanzwe, kugira ngo babashe kureba iyo nka koko ndetse n'abo bana. Birashoboka ko iyo nka yaba yibarutse abo bana ni bazima, bashobora kubaho mu buzima bwabo busanzwe. Ese birashoboka neza ko abo bana bazakura mu buryo buri aho ngaho, ku buryo buri wese ashobora kugerayo akavuga ati: "Aba ni abana"? Ese baravuga bati, abantu benshi bakomeje kwibaza bati: "Se amazina y'abo bana yitwa bande? Turashaka kubamenya." Benshi bafite amatsiko yo kumenya amazina y'abo bana. So ntago amazina y'abo bana barayashyira hanze. Baribaza ati: "Se iyi nka niyo ishobora kwita abana amazina, cyangwa se ba nyiri iyo nka nibo bazita abo bana amazina?" Rero reka dutegereze, twese tuzagenda tubibona umunsi ku munsi. Nzagenda mbagezaho amakuru arambuye mu buryo budasanzwe, nk'uko wowe wakanze subscribe kuri iyi nkuru ndetse n'inkuru zatambutse. Niba utarareba inkuru twagiye dukora zabanje, subira inyuma ubanze uzirebe. Hari inkuru zigera muri eshatu cyangwa, yes, inkuru eshatu, ubanze zose uzirebe, uzumve, wumve uko byatangiye n'aho bigeze. Niba wowe aribwo ukigera kuri uyu muyoboro wa YouTube, icyo nakwibutsa, kora subscribe, share ndetse na comment, kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu bya buri munsi. So rero abantu barakomeza baribaza bati: "Se mu by'ukuri turaza kugira gute? Turaza." Kumenya amazina y'abo bana gute se? Abo bana babayeho bate? Barimo kunywa amata, bari konka, bashatse umubyeyi ubonsa, birimo kugenda bite? Bivugwa ko rero iyo nka n'ubundi itameze neza, bagerageje kubashakira indi inka ishobora kugira gute, kubakamirwa. So rero ntabwo bivuga ko abo bana babayeho mu buryo bundi budasanzwe, kuko bari mu buzima nyine nk'ubundi bw'abandi bana basanzwe. Nicyo nakubwira kugeza muri aka kanya. Rero reka ngushimire cyane wowe ugeze aya masaha udukurikiye, naho ubutaha, cawu cawu. Mu kanya ndongera nshyireho indi nkuru ivuga.